Ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, amina. Bino Roho Mutagatifu, usanganye imitima wakwemera ugunde, wohereze Roho wawe, byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe, Mana wamenyesha wakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, no gukunda ibitunganye, no kunogerwa nawe iteka, kubwa Yezu Kristu Umwami wacu, amina. Ba Kristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Nimugire Roho Mutagatifu n'ingabire ze zose. Uyu munsi umuryango w'iyogeza butumwa rishya rigamije kuvugurura ukwemera no gukizwa ibikomere wabateguriye inyigisho ijyanye n'ibi bihe igira iti ibikomere bya Jenoside. Mbere yo gukomeza turabanza gusobanukirwa mbese Jenoside ni iki? Nk'uko babisobanuye ababishinzwe bagadufasha kumva igisobanuro nyacyo, Jenoside ni umugambi ukurikiwe n'ibikorwa bigamije kurimbura igice kimwe cy'abantu cyangwa abaturage bose bishingiye ku mpamvu z'ubwenegihugu, ubwoko, ibara ry'uruhu cyangwa idini. Jenoside itandukanye n'ibindi byaha by'ubugome nk'ibyaha byo mu ntambara n'ibindi byaha byibasiye inyokomuntu, kuko ibyo biba bikomoka kuri iyo ntambara, mu gihe abicwa muri Jenoside bo baba bazira uko baremwe gusa. Jenoside iteka ishingira ku ivangura ritegurwa rikagira umurongo ngenderwaho w'igihugu. Ibyo ni byo byabaye mu gihugu cy'u Rwanda, nyamara kuzira ko waremwe kandi twese twararemwe n'Imana imwe, Imana Data wa twese. Tugiye rero gusobanukirwa ibikomere bya Jenoside ndetse no kugerageza kureba uburyo umuntu yabisohokamo akongera kubana n'ayo mateka akagira ubuzima bushya, akagira umunezero nyamara ari mu bibazo byinshi. Ni urugendo rukomeye ariko Nyagasani iyo agufashije uragerageza ugashobora gusohoka muri uwo mubabaro, muri ako gahinda, ukongera kwikunda, ukongera kwiyubaka nk'uko babitubwira nk'uyu mwaka twibuke twiyubaka. Amateka y'abantu agiye asaritse ibikomere binyuranye bitewe n'ibintu bibi bakorewe. Hari ubugome bagiye bakorerwa n'abavandimwe cyangwa abaturanyi babo, hari nubwo bagiye bakorerwa n'abayobozi cyangwa abandi bafite ububasha. Tuzi twese ko amateka yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda n'ubuhemu gusa bwagiye buyagaragaramo, burimo ironda koko ryamaze igihe kirekire, ironda karere ndetse n'ubusumbane hagati y'abenegihugu. By'umwihariko tuzi Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 n'ingaruka zayo zose. Nta muntu n'umwe muri twe udahetse ibikomere yatewe n'ayo mahano. Hari abagize amahirwe babona uburyo bwo gufashwa gutangira gukora urugendo rwo gukizwa, ariko hari benshi bagikeneye gufashwa gusohoka mu icuraburindi baroshywemo n'ayo mahano. Hari n'abagifite ibikomere byo kubura ababo bishwe urw'agashinyaguro bazira uko baremwe, ndetse n'uyu munsi bakaba batarabasha no kubona aho bashyinguwe nibura ngo babaririre. Hari abagize gutoteruzwa bagahorana ubwoba ko bakwicwa. Hari aho tujya tumva cyane cyane muri ibi bihe byo kwibuka hakagira abo bahohotera bakongera bakabica, bakabatemera amatungo, hari ababatemera imyaka, hari abatewe ubumuga bukabije n'imibereho ikabagora, hari abandi bakomeje kugira ukwiheba gukabije bwa bamwe bagifite imibereho batahisemo, hari ababaye incike, hari n'imiryango yazimye burundu ugasigara wenyine utagira n'uwo kubara inkuru. Hari abasigaye barafashwe ku ngufu ndetse bagaterwa n'indwara zidakira nka sida, turaza kubyumva mu buhamya. Hari ababaho mu buzima bugoye, mbese ahubwo icyo navuga ni uko Abanyarwanda bihangana kuko ibibazo ni byinshi
twasigiwe na genocide hari abafite ababo bagifunze hari abana batazi byabaye babwirwa izo nkuru bakomoka ku babyeyi bafunzwe hari abandi hari abagore bibana hari abana b'imfubyi hirya no hino ibyo byose ni ingaruka za genocide hari ubukene bukabije hari ibimenyetso rero bigaragara ku muntu utarashoboye kwiyakira ndetse no muri ibi bihe bikagaruka iyo ari kwibuka turafashanya kugira ngo tugende tubyumva tugerageze nibikubaho ugerageze kuvuga uti reka nkomere reka nikomeze reka niyubake kugira ngo mbashe gutsinda ejo nabo bagiye nagize amahirwe yo kurokoka Imana iramfasha nabo aho bari nzi uko batureba bajye bavuga bati nasize umugabo n'umugabo si umugabo gusa n'umugore n'umwana ubintwari agatwaza mu bihe bikomeye hari ibimenyetso rero bijya bigaragara ntago twabirondora byose iyo ukomeje kugendana iyo ntimba igihe kirekire ushobora kumva uhinda umushyitsi ukayoberwa ikibaye kubera agahinda kari imbere katagaragara nyamara ukagendana ugahora n'ubwoba kubera ubwoba wabayemo cyangwa ibyo wumvise guhora wigunze aho abandi bari ukumva wowe nta kindi kigushimishije ni ukubaho wenyine ukigunga ugahora witekerezaho ugahora ufite inzozi mbi hakaba n'igihe ubona abo bantu baza kukwica cyangwa ukabona birukankana bawe cyangwa se ukabona abawe bapfuye uri kubarota hari ukunanirwa kwihangana ukumva icyagutera umunezero ari ukunywa ibiyobyabwenge ndetse ukiyahuza inzoga kubera yuko uba wumva nta cyanga cy'ubuzima ugifite ukaba wumva nta cyizere cyo kubaho muri izo nzozi rimwe na rimwe ubona abantu bakwirukankana kubera ibyo wabayemo kandi ugahorana ubwoba iteka ndetse bukakugaragaraho n'inyuma hari no kuba udafite igisubizo ku byabaye ukabyibazaho igihe kinini ukumva kubera iki byabaye ndetse hari n'abavuga bati ariko Imana yari yaragiye hehe kubera iki ibi bintu Imana yaretse biba ku Rwanda nyamara Imana ikunda u Rwanda ndetse n'abanyarwanda n'ikimenyimenyi n'umwana wayo dusangiye amateka abayahudi muzi ko nabo bakorewe genocide nawe yarishwe bibaye n'amahire turi mu gihe twibuka Yesu Kristo mu cyumweru cyashize ko nawe yapfuye akazuka Yesu Kristo rero nawe yapfuye urupfu nk'urw'abanyarwanda yarakubiswe aterwa icumu ngurwo urupfu rw'abanyarwanda ibyo byose rero nta kwibaza ngo mbese Imana yari iri hehe Imana yari hari yaduhaye ubwigenge nyamara abanyarwanda barayinaniye basubiranamo baricana nkabicana amatungo basubiramo nkabatagira impuhwe nkabatagira ubumuntu ni byiza rero iyo wumva unaniwe cyangwa ufite ibibazo bikurenze cyangwa ufite agahinda n'ubwo bwoba ni ngombwa kwegera hari abantu hari ibigo bibishinzwe igihugu cyacu cyabishyizeho ukabegera ukabaganiriza cyangwa se ukaganiriza umuntu wizeye ukamubwira ako gahinda kose ufite ukamubwira ibyiyumvo byose ufite buhoro buhoro bigenda bigabanuka tubona yuko koko imibare uko iminsi igenda imibare igenda igabanuka yabo bantu bahura n'izo ngorane n'izo ngaruka bagenda barushaho kwihangana bagakora urwo rugendo bakiyakira tugiye rero kumva ubuhamya bw'umuntu wahuye n'ibibazo bikomeye akananirwa kwiyakira ariko nyuma nyagasani akamugirira impuhwe akaza kwiyakira njyewe ubabwira nitwa Mpunga ariko si jye uri kuvuga nagiye maze gupfusha uwo twashakanye ubwo kandi nanjye nari maze gukubitwa no gufatwa ku ngufu ngirirwa ibyamfura mbi birimo no kuba naranduriyemo uburwayi bwa sida nimwumve akaga gakomeye kubera iryo hungabana nahunze ntazi iyo ngana ntazi aho nzagarukira nasaga n'uwa
hebeye urwaje ku byerekeranye n'ibibazo by'amoko njyewe natotejwe n'amoko yose ku buryo nahezemo hagati kuko uwangiriraga nabi wese yitwazaga ko ndi ubwoko runaka n'umugabo wanjye yishwe ari jye bavuga ko bamuhoye abana banjye byarabakurikiranye ku buryo umukuru muri bo yanze no gushaka kandi asa n'uwazinutswe ibyishimo nta nshuti agira yizera nta terambere ubona ateganya kandi nta muntu n'umwe yasangiza ikibazo cye ni we wenyine mu nyigisho zo gukizwa ibikomere by'amateka numvise umuvandimwe adusaba kwifungura ngeze imbere y'uwo nemeye kuganiriza nahise nturikandarira cyane ndaboroga ntangira kwigaragura hasi numvaga ndibwa umubiri wose nkumva mbabazwa n'abantu benshi n'abasa n'abarimo kungirira nabi nari narafashe icyemezo cyo kutagira uwo mbibwira no kutagira umuntu umenya ibyanjye ibyo byanteye gucika umugongo diabete no gusaza imburagihe nyuma yo kuvuga ko nabaye nk'uworoseho ikiringiti nagendaga kuko nasaga n'uwituriye mu mwijima nta kibazo mfitanye na leta ariko numvaga ntazapfa nsubiye mu gihugu kavukire cy'u Rwanda none ubu natangiye nibura kwemera ko ndi umunyarwanda no kwakira ko umunyarwanda uturutseyo namuvugisha akambwira amakuru y'iwacu natangiye kunamuka ndetse n'ubu ibyishimo biragenda biza buhoro buhoro ubwo n'ibindi bizaza uyu ni umuvandimwe wari ufite ubwoko buvanze ariko reba yarahohotewe yarakubiswe yiciwe umugabo ari wazira ndetse bigira uruhare n'ingaruka ku bana yabyaye mwumve ubuzima abanyarwanda tubayemo bavandimwe Kristo akuzwe n'ukugerageza buri wese gufasha mugenzi we muzi yuko turi abakristu muzi yuko twamenye Yesu ukora byose Yesu umukiza Yesu nta cyamunanira Yesu nta watakoresha kugira ngo agufashe kandi iyo umaze kuva muri uwo mwijima nta kabuza ubona urumuri urumuri ruzima urumuri rw'icyizere tugiye rero kuganira ukuntu umuntu ashobora gukora iyo nzira ndetse agakira ibikomere njyewe ubabwira nanjye nduwarokotse ariko Yesu yangiriye ubuntu yaransanze amfasha gukira ibyo bikomere uyu munsi mfite umunezero muri njye nyamara abanjye bose barishwe nyamara yaranyeretse igihe cyose arantabara aramfasha ambera ingabo inkingira aho ntari mfite imbunda yari ndinze aho ntari mfite umunyamaboko undwanirira namubwiraga ijambo rimwe nti nyagasani kira mu rutare rwawe maze inshuro ntabara umubare ankiza abanzi ankiza abashaka kungirira nabi amvana ku rwobo aranyunamura nyagasani nta kindi nakora atari ukugukorera kuko warandokoye ngo nsigarane ubuzima warandokoye ngo ntware urumuri muri kirisi urakoze nyagasani nongeye kugushima kuko uri umwami wambereye byose kugira ngo rero ukore urwo rugendo rwo gukira ibikomere ugomba kwemera ibyakubayeho ukemera guca bugufi ukabisohora ukabivuga ugafata urugendo rwo kutongera kubabara ukundi ni umwitozo umara igihe ukongera kuva muri rya curaburindi ukongera kuba mushya ukabona ubuzima ukabutwarana ukaba intwaro ugakomeza ni ukwemera kugaragaza no kuganira n'umuntu wizeye ukamubwira ibyakubayeho nta guca ku ruhande ukabivuga mu kuri ugasohora ko gahinda ugasohora ubwo bwoba ugasohora umujinya kuko dusanga hari abantu benshi bitera umujinya n'umushiha nyamara atazi aho byavuye ugasohora ubwo burakari ugasohora akarengane ibyo byose biba byaraherekejwe n'ibikomere wagize ariko ukabisohora nta uhungabanyije
Yesu afite izina ry'ububasha aragufasha kandi arakubwira ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimunyegere ndabaruhura iyo mitwaro yanyu mbafashe kuyitwara. Nuko yemeza kwibuka abawe bapfuye ukabakorera ikiryo nibyo turimo muri ibi bihe ukongera kwakira amateka yawe kandi ukazirikana ku rupfu n'izuka ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ukavuga uti niba Yesu Kristo yarazutse nabanje bazazuka kandi hari igihe bazagira ubuzima buzima. Nanjye wasigaye sinzatatira abansize ahubwo ngiye gukora ku buryo mba umuntu ukomeye ndetse mba umuntu w'umugabo sinziyahuza ibiyobyabwenge sinzarara ndasinziriye nyagasani Yesu mpa mu izina ryawe ry'ububasha gusohora ibibi byose bintuyemo. Iyo uganira ntububizi ariko ugenda umenya uburwayi bwawe ugenda umenya ibikomere bigasohoka muri wowe ukongera kuba umuntu mushya. Biragusaba rero bakristu bavandimwe kwitekerezaho ukareba muri ibi bintu bimwe na rimwe twavuze. Ese mporana ubwoba? Ese umujinya ndawufite? Uburakari? Ese nkunda kwigunga? Nkunda kurenganya abandi? Numva nta byishimo mfite? Ibyo byose iyo ubifite akenshi biba bifite inkurikizi n'imvano y'amateka wabayemo. Ukiyerekezaho ukongera uti ese ni izihe ntambara nahuye nazo mu buzima bwanjye? Ugasubira inyuma guhera hari n'ibindi bikomere biza bigahura bigacomekanya bikaba byinshi. Ugasubira inyuma ukicuza ukareba ibyo wakoze. Ntago ari ku ruhande rumwe gusa, hari n'urundi rwishi na rwo rudafite amahoro. Ukavuga uti mbese njyewe nariciwe, narakubiswe, narasambanyijwe, narahohotewe, nabonye ibiki mu maso yanjye? Ukongera ukabyibuka kugira ngo ubashe kubisohora mu izina ry'ububasha rya Yesu Kristo. Mbese nabonye abantu bicwaga abana banjye, nabuzaba bose byanyuze mu maso, ibintu byanjye nari ntunze byose barabitwaye, ubu mfite ubukene kubera abo bantu. Nyamara hari abapfuye, hari abafunzwe, hari abakiraho ngaho mu kinaturanye. Urabigenza ute? Ubumwe n'ubwiyunge nicyo bidusaba. Mugomba guturana kandi mu gihugu cyacu turi Abanyarwanda, turi ubwoko bumwe. Ariko aho kugira ngo urare udasinziriye utwaye uwo mutwaro utazatura na rimwe ukagerageza kuwutura, ariko ibyo byose hari urufunguzo rukomeye n'urwo kubabarira. Urongera ukavuga uti ubu burwayi ugahora wijujuta, ubumuga, ubukene, akagahinda, yamarira, y'umujinya, ubwoba, ninde wabinteye? Bigomba gushira mu izina ry'ububasha rya Yesu Kristo. Byose ukabisohora mu izina ry'ububasha bwa Yesu Kristo. Ubuse nariyakiriye harya? Singitinya banyica ngo mbishishe. Urabigenza ute? Ugomba kubana nabo mu Rwanda rumwe, ugomba kubyakira, nta kindi wakora. Ugomba kwiyakira ugakora ikiriyo ukagisohokamo. Ese nta bindi bintu ngitinya? Ukisuzuma utihenze. Nushaka ufate ikaramu ubyandike, nurangiza wegere abavandimwe. Niba udashobora ugifite intege nke, abavandimwe barahari bo mu muryango yogeza butumwa rigamije kuvugurura ukwemera no gukizwa ibikomere. Ubahamagare bagufashe. Imana yabagiriye neza, bashobora kubona ingabire yo gusohora ibyo byose bakoresheje izina rya Yesu Kristo, bayobowe na Roho Mutagatifu. Ingabire iravuka yo gufasha abantu gukira. Rero ibyo byose ndabyemera kandi ndabyizera ko Yesu Kristo muzima ufite ububasha ashobora kongera kuguha guseka. Nyamara wari warazengerejwe n'agahinda, wahoraga uri umuntu wigunze, akongera kuguha icyanga cy'ubuzima. Bavandimwe rero, mbere y'uko nsoza, ndasabira buri wese kongera kwikunda. Nta wundi uzagukunda. Wowe warokotse, nta wundi uzagukunda.
ni we wenyine ishimire yuko uriho ishimire yuko wongerewe iminsi yo kubaho ukaba wongeye kubona igihugu gitekanye kirimo amahoro utararushikagurika utararuvuga ngo baranyica nawe rero ongera kugira ubutwari wongere kwibuka wiyubaka wongere kuvuga uti narasigaye ariko numugisha kuri njye numugisha kubanje numugisha ku gihugu ndongera nororoke ndongera nseke ndongera mbeho kuko ejo bundi nzongera ngira ubuzima bushya nawe rero wowe wishe wowe wakoze ibyo byose kanakanya kawe ko kwicuza nawe warokotse wemere uzimuhe kugira ngo uwo mutwaro utwaye uwo mutwaro uguhetamishaga Yesu Kristo yaje kudukiza wongere ubuture wongere ugira amahoro n'umunezero aho bari batuye kwa jambo baratuje bararuhutse bapfuye urupfu rumwe n'Imana kandi Imana irabazi irabakunda izabaha kuruhuka roho zabo ziri mu biganza by'Imana mbere yo gusoza gato ndagira ngo turirimbe akaririmbo gatoya abakiriho abamenye Yesu twongere dufashe nabandi kumumenya ni igitero kimwe gusa kuko umwanya ni mutoya iyo tamba simurengezi banaramanutse ngikozimu wemeye kuza kundwanirira kunesha n'ukwawe murengezi imigambi ya wese nk'iy'abantu imbaraga za wese nk'izabo kuko ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka ndagushimye nyagasani Yesu ndagushimye ko watubaye hafi twe abakiri kuri iyi si ntago byari ku mugambi wacu ni ku mugambi wawe ndagushimira kukuri Imana y'igitangaza wadushyize muri rwa rutare muri 94 waraturinze mwami nongeye kugushima mu mwanya wa benshi batabashije kuba bari hano kandi nyagasani turagusaba kugira ngo udukize iki cyorezo cya coronavirus gituma turushaho gukomereka nyagasani cyugarije isi ukidukize kugira ngo twongere kwibuka abacu neza nk'uko byari bisanzwe twongere kubaririra twongere kubashyiraho indabo nziza z'amaroza nyagasani ndagushimiye kuko wemeye yuko uyu munsi mba igikoresho cyawe imbere y'imbaga ndabigushimiye kubwawe izina ryawe nirihabwa icyubahiro kandi ndagushimira uyu muryango washinze kuko igihe cyari kigeze ukomeze udukomereze iyo ngabire yawe kugira ngo ikize isi yari umuvandimwe wanyu Agatesi Marie Laetitia Mugabo mbarizwa mu muryango wiyogeza butumwa rishya rigamije kuvugurura ukwemera no gukizwa ibikomere muri Fraternite ya Kigali Imana ibaha umugisha n'amahoro dukomeze kwibuka twiyubaka murakoze